Yabaye mfite inda y'amezi arindwi ndibuka umunsi wambereye umunsi mubi umunsi w'amarira akomeye ku itariki 11 z'ukwa 4 1994 twagiye kubona tubona abasirikare baratwinjiranya badusanze mu cyumba bari bane baje ari bane babiri batwara umugabo abandi baransigarana baramviyura ndari mfite indigeza batangiye kunkubita ntacyo bitayeho batangira gukubita ahantu hose umutwe barahakubita bagakubita no kunda n'amaguru ngo n'intoki bakaze w'intoki zanjye sinjya mfura ngo byemere mfura utuntu tworoheje nari ngitwite ariko noneho nkumva umwana atabuja ku munsi wa kabiri rero nibwo naje kugira gutya mbona ibise birafata nk'umugore ugiye kubyara naje kubyara nta kindi nari gukora nkiri mu giti n'inzoka turi kumwe maze kubyara ubwo nta kindi nyine narakoze ubwo naramuretse ajya hasi imbwa zikajya ziza kumurya ndeba zaramumaze hasigara umutwe n'utuntu tugufa duto duto kubera kurumva ko yari umwana imbwa zaramutanyaguje hasigara umutwe urumva ko umutwe imbwa zarawunaniwe babicanye baraza bakajya bagira iruhande rwaho aho kahari agahanga k'umwana wanjye bakajya bafata umuhoro bagatema bakavuga ngo izine ngo ni mwinshi ntago yapfuye ngo izine nyenzi ntago zipfa ngo wasanga ari umuntu wamuhataye inzara rero yaje kundya icyo naryaga n'iki hari gishobora kuvuga ngo nge ndi umukire kikibaye cyandengera natwe twarabakira amafaranga arahari n'ubutunzi bwose bwari budahari ariko nta kizere kiturengera nibyo njya mbwira abantu ngo nibareke dukizwe kuko imana yonyine niyo yakurengera kuko mu minsi igoye abo nitaga inshuti zanjye banyihakanye ndeba Yes, reka nizere ko mumeze neza cyane nizere ko mukomeye muri amahoro nta kibazo na kimwe gihari natwe turakomeye turashima imana mu bisanzwe hano kuri Big Town TV dufata testimony z'abantu bariho bijyanye n'iki gihe turimo ubwo ndavuga muri mata 1994 ubwo jenoside yakorerwaga abatutsi yarimo iraba murabizi ko yatangiye ku itariki 7 1994 ariko abariho nanone mu mateka duhabwa jenoside yari yaratangiye kera ahubwo kiriya gihe niho byabaye nk'ibijya kumugaragara ariko ubundi jenoside yatangiye kera muri za 1959 murabizi ko hari abanyarwanda bahunze u Rwanda bakajya hanze y'igihugu cyacu cy'u Rwanda ubundi nta kindi cyari kibajyanye n'uko hariho ubwicanyi n'ubundi kandi bushingiye ku moko turi kumwe n'umumama rero tugiye kuganira ahangaha nawe reka tumusabe atangire atwibwira murakoze cyane amazina yanjye nitwa Murekatete Antoinette nkaba ntuye mbarizwa hano Kacyiru ndumva nta bindi byinshi urumva ari ibyo yego twishimiye kuba turi kumwe namwe kuri Big Town TV nundi muri abakristo ndabona mufite bibiliya mushobora kuba mwateguye ko dutangira dusenze nibyo ngiye ibiganiro ntangira mbanza gusenga reka dusenge data wa twese mwiza izina ryawe ni ryubahwe urera kandi urakiranuka nta yindi mana ihwanye nawe uri ibyiringiro byacu uri umukunzi wacu mwiza twarakubonye igihe cyose n'ubu turacyakubona ineza yawe nta wayirondora data wa twese rero muri aka kanya dutangiye ibiganiro unyemerere ubibanzemo uduhe ubwenge kandi uzabasha kubyumva azabashe gukomera akomeze n'abandi kuko niyo ntego muri iyi minsi kugira ngo imitima y'abantu yongere gusanwa urakoze Yesu re kuje kutuyobora icyubahiro kibi cyane none iteka ryose amen murakoze kudushyira imbere y'Imana n'ubundi nari mbivuze ko tugiye kuganira ku buhamya mugiye kutugezaho n'ubundi bijyanye n'ibi bihe turimo murakoze cyane njya kenshi mvuga ibyambayeho kuko burya bijya biba byiza ikintu cyakubayeho ukabasha kukivuga abasha no kubohoka jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 yabaye njyewe ntuye mu Bugesera Mugesera ni naragezeho muri 8 n'8 ku rwego rw'akazi hari proje nakoreraga ubwo jenoside iba narashatse mfite umutware n'umwana wacu w'imfura yari afite imyaka 4 ariko hari n'abandi bapfuye ndagenda mvuga uburyo bapfuyemo aho hantu nakoraga mu Bugesera nakoranaga n'umutware wanjye twakoraga muri proje y'ubworozi ubwo ibi bintu mubona by'inka za kijyambere twakoraga ikintu bita insemination artificielle gutera intanga mu nka ngicyo gihe nari comptable caissier comptable w'icyo kigo n'umutware wanjye twarakoranaga aho hantu twabaga rero twabaga mu mazu ya leta ariko aba mu bihuru
murumva ko nyine yari serivisi y'ubworozi bw'inka murumva ko zarishaga hose hari bihuru ariko ntago twize tworoherwa kuva nahagera nagiye mbona ibintu bidasanzwe ariko iyo genocide yabaga kenshi abaturage bajyaga baduhungiraho tukitabaza abasirikare bigako kubera ko bajyaga baza kurinda umutekano wacu yego ibintu bidasanzwe mwabonaga mwatangiye kubibona muhe mwaka muhamaze igihe kingana gite twatangiye kubibona muri 90 intambara itangiye intambara itangiye ni ukuvuga ngo aho hantu twari dutuye twatwegera icyaga bita cyo hano muri metero 100 par rapport y'amazu twari dutuyemo mu birometero 7 hari ikigo cya gisirikare utuye uvuye aho twari dutuye hirya yacu hari ikigo hari igihugu cy'u Burundi twegereza Kirundo mu birometero 4 ubwo rahandi hose hari ishyamba ariko hakurya yacu hari indi komine bitaga ngenda niho twagendereranaga twari dutuye muri Gashora yego tutarakomeza kugira ngo abadukurikiye baze kubasha gusobanukirwa mwarimu tubwiye uti muri 1990 ubwo genocide yari itangiye barukoresheje intambara ariko ntago ari intambara ni genocide yakorewe abatutsi yari itangiye mu byo wabonaga nibihe washaka kubona ibyo bikorwa bidasanzwe byakorerwaga abantu ibyo bikorwa bidasanzwe intambara igitangira muri 90 genocide wabonye ko batangira kuyishyira mu bikorwa nubwo byari bidakomeye cyane icyo gihe ni ukuvuga ngo abaturage baduhungiyeho ubwo direkiteri wayoboraga ikigo nabagamo yitabaza abasirikare bigako nyine baza kurinda umutekano wacu noneho bitangiye gucururuka basubira mu makomine aho bari batuye ariko hari hamaze iminsi haba amanama avuga uburyo bazatwica kubera ko twakoranaga n'abaturage benshi cyane barazaga bakaduha raporo n'iki nta kibazo twari dufitanye n'abo baturage kubera ko twahanaga amaka njye nashyingiraga n'abantu benshi icyo gihe kuko twebwe ubuzima twari tubayemo bwari ubuzima bw'abakire kuko icyo gihe niba nari narize n'umugabo wanjye nta kibazo cyari gihari twese dukora ni ukuvuga ngo ubushobozi bwose bwari buhari ayo manama yakorwaga bavuga ko bazabica yakorwaga nande yakorwaga mu bihe bihe bavuga ko bazabica babajije iki ni ukuvuga inkotanyi zimaze gutera u Rwanda bavuze ko nta mututsi ugomba gusigara ayo manama yaremeshwaga mbese muri utwo dusekiteri hafi aho ngaho n'abaga ari abakonseye mbese ahoraho cyane ariko amakuru twe twayamenyaga kenshi ubwo rero birakomeza ndibuka muri 90 niho nabyaye umwana wanjye w'imfura hari amaze amezi atatu hari abantu twagiye gusura tugenda kuri moto njye n'umutware baje kudufata ngo nitwe twambutse abantu tubajyanye i Burundi kugira ngo bajye mu nkotanyi baradufunze nasize umwana w'uruhinja mu rugo ariko noneho babonye ko mbese umugabo atabacika baramugumanye njye barandekura ndataha ariko bwakeye bajya kumuvuganira kugira ngo avemo bwari ubuzima butoroshye kiriya gihe rero amamini yaturukaga mu Bugesera menshi wajya kubona ukabona twanabyuka tugasanga ku madirishya yacu hari amagrenade tukibaza abantu babihazana twarayobewe ariko iyo byabaga ubwo bitabazaga direkiteri wacu yitabazaga abasirikare bigako bakaza twese bakongera bakadusaka mu nzu hose bagasaka bakibaza abantu bakora ibyo bintu ariko natwe twarayobewe ikintu cyaje kudutera ubwoba wajya kumva kubera ko kenshi nahoraga mu maminsi y'i Kigali cyangwa Nyamata twaba tugiye n'imodoka y'akazi ukumva ngo twatambutse ariko hari imodoka ya gisirikare yaje inyuma yacu ngo mine yayiturukanye iyo yayiturikanaga twe twarakubitwaga baravuga bati byashoboka bite ko mwebwe mwagiye ntibaturikane kandi ari umuhanda umwe mwaciye hamwe abandi kabaturikana ni ukuvuga ngo inkoni twari tumaze kuzimenyera ariko twaje kwigira inama yo kureka akazi mwakubitwaga n'abasirikare cyangwa n'abaturage akenshi ni abasirikare barazaga baba bapfushije abantu natwe tugakubitwa ntabwo barobanuraga batitaye ngo wenda uri umugore n'iki twarakubiswe rwose inkoni turazizi cyane nta nubwo ari inkoni zisanzwe twe twakubitwaga imbunda noneho muri iyo minsi rero genocide 94 iri hafi kuba wabonaga ibintu birimo gututumba mbese imitekano ubona ari mike cyane noneho tuza kubwira direkiteri wacu w'ikigo cyatuyoboraga turamubwira tuti rero turabona ibintu bikomeje kuba bibi ibyiza reka twe tuzigiye tuzave ku kazi aravuga ati muramutse muvuye ku kazi n'ubundi babarega ko arimwe mutega ibi bintu byose n'ubundi byaba bibi kurushaho nimukomeze mwihangane ntacyo muzaba noneho rero ubwo genocide rero itangiye ndibuka ku itariki 6 nari nakoreye mu mujyi wa Nyamata
mfite umushoferi twakoranye direkteri yajyanye n'umugabo wanjye bakoreye mu mujyi wa Kigali noneho ubwo yabaye mfite inda y'amezi arindwi twari dufiteyo imiryango myinshi kwa muramu wanjye niho bari batuye kwa mushiki w'umugabo wanjye ubwo kubera ko nateganyaga kubyara kenshi nibo bambagaho iyo nabaga nabyaye ibintu byose niho nari narabishyize ivarisi y'umwana mvuga nti n'ubundi kubera ko twari dutuye hari mu ishyamba kugera kwa muganga byabaga bigoye niho nzajya mbivana maze kurangiza akazi nko mu masaha 9 n'igice tujye kubona tubona Nyamata interahamwe zatangiye kuhuzana n'abasirikare bari baturutse bambwiga ko baravuga ngo nta muntu uri bunyweshe amastasiyo ya essence bose bayahagarara ku itariki 6 z'ukwa 4 noneho twe tuyoberwa ibyari byo ariko ukaba twiriwe tubona ibintu ubona hari ikintu gihari twe tutazi ubwo cyabaye n'iki ntabwo twari kujyana n'imodoka bahise bazihagarika iyo ari igeze aho yagomba guhagarara mbese zose zahagaze Nyamata ubwo iyo nari nakoresheje twayijyanye kwa nyine kwa mushiki w'umugabo wanjye ni naho twaraye muri iryo joro ryo ku itariki ya 6 ndibuka nijoro nka 9 numva muramu wanjye arakomanze kurujyaho ndyamye arambwira ati Antoinette byuka narabyutse arambwira ati wamenye ko Habyarimana yapfuye ese Habyarimana wahehe ngira ngo ni umuturanyi wabo arambwira ati Habyarimana ikinane nkurikije ibyo narabonye uwo munsi nkurikije ibyo nari maze iminsi mbona nahise ngira ubwoba cyane ndabonye umugabo wanjye baramwica i Kigali umwana wacu arapfa ntawe ubashije kumuhungana ari aho ngaho twari twamusize mu rugo n'abakozi nanjye mbona ko ndi bugwa aho ngaho byari ibintu biteye agahinda ubwo bwarakeye nyine twakomeje kwishora buracya batangira kuza kwiyenza interahamwe zabaga ziraho zambaye ya myenda bajyaga bambara MLND n'ibintu bagaga bambaye biteye ubwoba cyane ku buryo nta mucuruzi n'umwe yigeze afungura Nyamata keretse abaga bafatanyije ubwo ngubwo n'izo interahamwe dutegereje ikiri bukorwe twagiye kubona tubona imodoka najyaga nkoresha mu kazi iraje umugabo wanjye niwe wari uyitwaye ari kumwe na direkteri watuyoboraga bari kumwe n'abasirikare babiri baje babesikotinze baraje baparikaho narindi harakomanga bose barinjira n'abasirikare bati tuje kugutwara ndavuga nti noneho hari muramukazi wanjye kuko navugaga nti uko byaba kose ari mu ishyamba aho dutuye twabasha kujyana i Burundi naho sinkamenye ko hose badutangatanze barambwiye bati niwe dutwara wenyine ubwo nari mfite marete diplomatique yabagura umukontabure cyangwa kesiyeri hari amamarete twabaga dufite dutwaramo amadokima cyangwa amafaranga kuko kenshi njye nahoranaga amafaranga narayifashe njya gufata ivarisi y'umwana wanjye nateguraga kubyara barambwira ati nta kintu ufata urafata ibyo byanyikazi byonyine ubwo narayihasize baratujyana mu kujyana nabwo twagiye duhura n'ingorane cyane bashaka kutuvana mu modoka ngo batwice noneho abasirikare baravuga bati aba babaduhaye muye muretse icyo dukora twe turakize baratujyanye tujya aho twari dutuye nyine tukihagera ubwo abasirikare bongera gutwara na direkteri yongera kubatwara yahise yitwara mu modoka kuko ntabwo twari duturanye yaratuye muri 600 pari raporo y'aho twari dutuye aratubwira ati rero mube maso kuko nanjye ntacyo nakora akimara kugenda tubona abantu bahahungiye benshi cyane abo batemye nta buryo bwo kubajyana kwa muganga twari dufite usibye ko nabyo bitari gushoboka kuko ntawari kubavura kwari kubahura noneho rero bukeye direkteri araza nko 3 aratubwira ati rero abantu dore barimo kwicwa ibyiza ni uko mwajya i Burundi nanjye sinabasha kurinda umutekano wanyu nanjye iwanjye mu rugo birakomeye twayoba icyo gukora ubwo amaze kugenda natwe dukora akanama abagombaga kwicwa turavuga naye twari dukihari twese turavuga tuti ibintu birakomeye reka tugende tujye i Burundi ko twe tumaze kubona ko nyine twatangatanzwe hose umugabo aravuga ati rero ntabwo twagombye kujya i Burundi Burundi naho ntabwo hari horoshye ukurikije impunzi z'i Burundi zari zaraje zatubagamo nazo ntabwo zabaga zoroshye bafatanyaga n'izo nterahamwe mbese yari amakuba kari akaga n'amarira arambwira ati rero twe tuzatwibera mu mashyamba ntabwo twabasha kujya i Burundi dore ufite inda nkuru arambwira nti ikibazo sinda ikibazo ni uko twe tugomba guhunga n'abandi bose bagiye noneho rero ubwo wa 3 hari uwo nabyaye wa 2 nanone ariko mubyariye cyari kigeze ariko nabyo byari mu gihe cya jenoside birebye mu Bugesera kugira ngo njye kugera kuri kliniki i Kigali byaragoranye mpagira umwana yananiwe ndyarapfuye noneho rero ubwo icyo twakoze ni iki naramubwiye nti basi mu mwana mujyane
arambwira ngo hoya ngo ninshaka guhunga ngende ngenyine ubwo rurumva ko ntago nari kugenda arambwira tuba ikintu tujye gukora aya mashyamba turayazi tuzaturara mu mashyamba twafashe gahunda rero kujya turara mu mashyamba tugahengera nk'iki gihe mu kagoroba kageze hari n'imvura nyinshi cyane tugafata utumatura n'utundi tuntu dukeya tukigira mu mashyamba mo hagati twa twarashatseho tujye tugashaka n'andi mafamiye muri aho twararaga rero imvura nayo ntabwo igeze tworohera mbese twari twarabayeho mu buzima butoroshye inzoka zo mu bugesero kayiryama hejuru ubundi ugahura n'ibisimba mbese mu by'ukuri twari twarabaye ibiribwa by'inyamaswa aho ngaho nuko Imana yahaturengereye bwaracyaga rero tukagaruka tukavuga tutireka tuze kureba uko umutekano umeze tuze tunateke turye ariko hakabanza kuza umuntu umwe akabanza akazenguruka akabanza kujya kuneka kugira ngo nituza kumubura bamwishe tumenye ibyari byo twa kugiraho tujye noneho rero ubwo ndibuka ibiryo byaje kugiraho bishira ariko twe dufite amahirwe yuko icyo kigo nakoraga cyari gifite amata menshi naye twajyaga tugemura mu rubirizi ndetse n'ahandi henshi bajyaga bayashaka bakaza kuyagura byabaye ngombwa ko n'ubundi nta muntu wari ukiza kugura ayo mata biba ngombwa ko abantu bose baduhungiyeho bagomba gutungwa n'amata ibyo kurya byaje kugeraho bishira kuko nitwe twari tubisigaranye abakadire twakoragaho biba ngombwa ko twebwe duharira abana batoya bacyonka n'abanyina kugira ngo babe babayeho muri iyo minsi ndibuka umunsi wambereye umunsi mubi umunsi w'amarira akomeye ku itariki 11 z'ukwa 4/1994 turi mu rugo twavuye muri ayo mashyamba ubwo n'abakozi twakoreshaga iwabo bari barababwiye bati nimuze batazabicana na bariya na ziranyenzi nta muntu n'umwe twe twarasigaranye nitwe twenyine twirwarizaga ubwo rero ku itariki 11 nk'uko amabwiriza z'ukwa 4/1994 niho genocide yakozwe mu Bugesera hose sans exception hose barahagera twavuye muri ayo mashyamba turi mu rugo nka saa 7 twagiye kubona tubona abasirikare baratwinjiranye abasirikare babiri umwana wanjye yari arimo gukina n'abandi baduhungiyeho batwinjiranye badusanze mu cyumba babiri batwara mbese ubwo bari bane baje ari bane babiri batwara umugabo abandi baransigarana baramviyora ndari mfite indigeza bamaze kumviyora barambwe bati rero we turakurasa ntago bagutema ngo nujye kuduha amafaranga amafaranga nababwiye ngo nari caissier comptable amafaranga yarahari arindwi yego sinajyaga mbivuga kuko ibintu birababaje kugira ngo njye gutinyuka kubivuga navuga ngo ntago ari umuntu wambaye imbaraga nasenze Imana numva ntangiye gukomera numva ntangiye kubohoka kuko iyo mbivuze numva muri jyewe nibura hari akantu kavuyeho iyo mbashije kubiganira igikomere ntago gikira ako kanya ariko nibura numva mfite imbaraga mu kubivuga kwanjye byagiye bituma mbona imbaraga kuko iyo ntabasha kubiganira nyuma nanjye simbizi mba naragize stroke cyangwa n'ibindi byose nkagira ikibazo noneho ubwo bamaze kurangiza gahunda zabo baranshoreye tujya mu biro ahantu hari amafaranga noneho mfungura icyo bita coffre fort umutamenwa icyo gihe twabikaga amafaranga mu mutamenwa andi ariko akaba mu mabanki mu gihe nkifungura hari imibare nabaga nakoresheje ya secret iyo bita ibanga ntago byanshobokeye ubwo byanze rero kubera ibyo nari maze gukorerwa nabyo ntago byari byoroshye batangiye kunkubita ntacyo bitayeho batangira gukubita ahantu hose umutwe barahakubita bagakubita no kundura n'amaguru ngo n'intoki bakaze intoki zanjye sinjya mfura ngo byemere mfura utuntu tworoheje hari n'igihe abana bajya bamaze ati mama kubera iki n'ukubera iki nyine hari ibyo ntababwira ariko ni ukubera izo ngorane mbese ubu umubiri wanjye uranatonekara cyane umubiri wose izo ngaruka zangarutseho ku buryo bugoye mbese bugaragara cyane noneho rero babonye ko bitagishobotse amafaranga batayabona babandi bajyanye umugabo baraje bati murimo gutinda kandi satelite zirimo gufotora nabo bashyizeho akaba ariko buriya Imana yaguhagazeho irakurinda bakakwicureba ariko ntupfe kwari kugira ngo nanjye mpagarweho mu gihe nk'iki nanjye nzabwira abandi kuko hari abantu bapfobya genocide yakorewe abatutsi bakavuga ngo ntibyabayeho abo byabayeho twe tubasha kubivuga kugira ngo abantu bajye babona ukuri kw'ibyo bintu kandi bazabireke banihane kuko buriya bibaye byiza abantu babireka abantu bakaba umwe na kimana dushakaho noneho rero ubwo bakirasa ahantu amafaranga yarari mu kuyagabagabana
nabaciye munsi mu maguru gutya ukuntu njoje bamarasa ahantu hose mvirirana kuko bari bankubise ku buryo buhambaye njya mu gihuru cyari hafi kuri ayo mazu twabagamo nkijya muri icyo gihuru nasanzemo umugore nawe wari ufite inda nkuru yagomba kubyara muri iyo minsi ndetse n'umugabo wibihishemo ariko ikintu cyatangaje natangariye Imana ubwo abo bantu bari baduhungiyemo bari benshi cyane babashyira ku kibuga cyaho cy'aya mazu ya leta twari dutuyemo no ku biro bari benshi sanga bahagarikiwe n'abasirikare ariko abaturage badahari naho abasirikare bari bazanye imodoka ya tata za modoka za gisirikare za kera za tata naho bazizanye basinyaye barimo nibye baza gukoresha bica babipakiye aho ngaho n'abaturage bahari ariko bari mu ishyamba nta wabona nkigera muri icyo gihuru nagiye kumva numva ifirimbi iravuze b'abaturage bahubuka muri aho bari bihishe hafi aho baraza bazenguruka babandi bose baduhungiyeho batangiye kubatema nko mu masaha 8 z'amanywa saa 8 hari umwe wavuze ntazibagirwa bavuga ati muceceke ni mubihorere aho badushyize naho bazahajya baba bakoreye ibintu nta muntu wigeze ataka n'umwe ntawe babatemye twumva barabarangiza bakajya bajya no kureba ko hari umuntu ugifite akuka noneho icyo yatangaje babarangije nimugoroba butangiye kwira baravuga batariko rero ntabwo twizeye ko bose twabarangije reka twongere tuzenguruke turebe ko hari umuntu wasi ko nta muntu waducitse babura nabo turi kumwe n'abantu bagira abandi mu 8 babashe kubacika bamwe bari mu mashyamba abandi bagiye Burundi noneho baravuga hari uwavuze ngo kimbabaje ngo nuriya mugabo ngo uriya mugabo bavuga wanjye ngo yitondaga ngo buri umugore ngo turamutse tumushyikire ngo uriya niwe mubi cyane nguriya yazihorera ngo nta muntu n'umwe yazasiga ibyo byose babivugaga mbyumva noneho bashyiraho n'itegeko baravuga bati uriya muntu hagize umuntu umufata twamugororera kandi we twamubamba bakavuga ngo bambamba nk'uko Yesu Kristo bamugenje kandi nta kintu napfaga nabo habe na gito noneho cyabaye n'iki baravuze bati guhera mu gitondo turazinduka kare kare iri shyamba turizenguruke tubatangatanga ibyo aribyo byose ntabwo abasha kujya Burundi niko byagenze nzakubwira abo twari kumwe ntimurabona ko ibintu bikomeye murabona kubaho ko ntabwo tugomba kubaho ntikeretse Imana yonyine yagira ikidukorera kuko nta mwana w'umuntu ntubu twaratanzwe byararangiye noneho rero twaje gutandukana nabo buri wese ayishakira mbese aho ajya ntabwo byari byoroshye ndibuka ari mu kagoroba twese duhunga twirukanka tuva muri icyo gihuru turi batatu uwo mugore n'umugabo we nanjye buri wese ajya ukwe naje gucaho biciye umugabo wanjye iyo shusho kubyakira ntabwo byanshobokeye gusa narababaye cyane nasanze aho biciye abandi benshi we yabashije kwirukanka arabacika we asanga umwana aho yari araramuterura ubwo umwana yamurushije ibiro barabicana ibyo nabonye byari birengeje nubwo bwari bugorobye ubwo ikanzu yanjye nari nambaye mariniyeri ariko nari mfite igitenge cyari cyatakaye aho ntazi ubwo nanjye ahantu hose ndamaraso ukuntu n'ikanzu yagiye mfataho nafashe ibintu kuko nababwiye ngo twari dutuye mu mashyamba naragiye mfata ibiti byinshi cyane by'ibibabi byinshi ndaza ndabica byinshi ndabatwikira nkajya numva akaruruka akomeje kuvuga ndakomeza njya mu ishyamba iryo shyamba nagiyemo ntabwo ryari ryoroshye gusa nari nararimenyereye kuko imyaka nari mpamaze yari myinshi kugira ngo menye iryo shyamba noneho rero ubwo ku munsi wa mbere ndimo ndavuga nti imvura yabaga yaguye cyane noneho nkavuga nti wakigira mu giti nari nzi no kurira dore nari nkiri na mutoya nkajya nshaka ibiti n'uyururira biringaniye kuko harimo n'abantu benshi cyane bari baturutse mu makomini atatu atandukanye benshi nari ngitwite ariko noneho nkumva umwana atabuja naho umwana yari yarapfuye noneho rero ubwo igiti nkijyamo ku munsi wa kabiri noneho nka nimugoroba gutyo nko mu kabwibwi gutyo mbona inzoka ntazi niba yari agatotsi karanyishe karamfashe ikajya mu simbizi yari inzoka y'incarwatsi nini cyane iraza yizingira kuri icyo giti ariko hagati ku munsi wa kabiri rero nibwo naje kugira gutya mbona ibise birafata nk'umugore ugiye kubyara naje kubyara mbyara neza ariko mbyara umwana upfuye nta kindi nari gukora nkiri mu giti n'inzoka turi kumwe maze kubyara umwana upfuye ubwo nta kindi nyine narakoze ubwo naramuresaga hasi
imbwa zikajya ziza kumurya ndeba yari yaratangiye no kugira undi mubiri wundi kubera ko iyo minsi bakinkubita buriya niho nahise ubwo nibwo yahise umwana apfa kuko ntigeze numva buja imbwa zikajya ziza kumurya ndeba ku munsi wa gatanu baza kudushaka aho ngaho mu ishyamba nuko ubu byaye umwana maze kumubyara aramanuka mu giti ego nari mbyaye umwana n'ubundi yarapfuye nta kindi nari gukora gusa nabyaye neza ndanamwigenyera kuko nabunganaga kenshi muri iryo shyamba nari mvuga mfite agakasi n'urudodo n'urwembe ubwo muri iryo joro nabyayemo nabyaye mu ijoro mu rukerera niruga muri icyo giti bitoroshye niyo nzoka turi kumwe imbwa zitangira kujya ziza kumurya kurya umwana ndeba ku munsi navuga hashize nk'iminsi ine cyangwa itanu ahari turi muri iryo shyamba kuko kubara ndakenekereje kuko ibyo kubara ntabyo nari nkizi ntabyo byari byaragiye nabonaga akazi ubundi nkabona imvura ntabyo nabaganzi kuko ubwenge bwari bwaragiye baje kudushaka muri iryo shyamba harimo abantu benshi bahahungiye b'amakumi nagera kuri atatu bashaka kujya i Burundi ariko byari bigoye kugera i Burundi kuko n'ubundi hari abicanyi bari bakiri muri iryo shyamba no ku mupaka bari bahari kubera ko iyo bazaga kwica babaga bafite amadebe bakayavuza cyane n'imbwa n'amafirimbi benda kungeraho kubera urusaku ya nzoka yaje kuva mu giti nari ndimo iramanuka iragenda ikigenda ndavuga nti kubera ko banyegereye n'ubundi n'urupfu reka mve muri iki giti ndajya hasi ubwo ahantu hose amaraso hose yari ahari ndetse nabonye n'inyo zatangiye kugenda zituruka ahantu hari ibikomere ku icyo gikomere cyari kimaze iminsi uhereye aho bari bankubitiye cyari kimaze iminsi nk'ine itanu gutyo mu kumanuka se wa mwana wari waguye hahandi imbwa zari zamumaze cyangwa hari ibice by'umubiri byari bigisigaye oya zaramumaze hasigara umutwe n'utuntu tugufa duto duto kubera ko urumva ko yari umwana imbwa zaramutanyaguje hasigara umutwe ubwo urumva ko umutwe imbwa zarawunaniwe nageze hasi rero nsanga agahanga k'umwana wanjye ntabwo byari binyoroheye ariko banyegereye neza n'ubundi mbona urupfu rwansatiriye ngerageza gusubiraho inyuma hari igihuru inyuma yanjye hari igihuru cy'imifatangwe ngerageza kukijyamo ho metero nk'ijana ngiseseramo n'ubundi amahoro hose ari uko ndagenda nkicaramo babicanye baraza bakajya bagera iruhande rwaho aho kahari agahanga k'umwana wanjye bakajya bafata umuhoro bagatema bakavuga ngo ni mwice ntabwo yapfuye ngo izi ni inyenzi ntabwo zipfa ngo wasanga ari umuntu wamuhataye kuri wa mwana ibyo byose nawe uri kubumva ntabwo nari ndi mu giti urusaku rwaraje ari rwinshi baje kuduhigamo inzoka kubera ko yumvise urusaku iramanuka nayo irigendera ndavuga nta kugira ngo baze kunyicira mu giti byiza n'ubundi reka njye hasi bansange hasi noneho higera hasi ngerageza gusubiraho inyuma gato bari bansatiriye numva urusaku imbere yanjye rwinshi cyane ngerageza gusubira inyuma hari igihuru cyari gihari nkijyamo cy'imifatangwe nseseramo ndagenda nkicaramo ibyo byose bakuvugaga babikoraga mbumva icyo gihuru nari ndimo nacyo ntabwo cyari cyoroshye nasanzemo inzoka bita impiri nayo ntabwo yari yoroshye nicara iruhande rw'impiri nkajya mbona irandeba gutya ariko tutarakomeza gato mwihangane simbaciye mu ijambo muri ba bantu wambwiye ko baje ufite inda y'amezi arindwi bakanagusambanya mwe abo bantu babikoze hari abo wari uzimo cyangwa n'abandi nyine bari bari mu oya bari abasirikare b'igako bari boherejwe ni delegasi ubwo yari yoherejwe ubwo na leta ije kugira ngo izize gukora jenoside aho ngaho ntabwo nari mbazi gusa bari abasirikare bari bambaye n'imyenda ya gisirikare n'imbunda zabo ntabwo kubera ko twajyaga dukorana n'abasirikare twajyaga tubavurira inka twebwe abaveterineri bacu bajyaga babavurira ari naho twanivuzaga kenshi twabaga turwaye ni ukuvuga ngo ntabwo bari kohereza abasirikare tuzi bohereje nyine abo basanzwe nyine badashobora no kuba twamenya bakora gahunda zabo baragenda ego narabumvaga nageze mu gihuru hirya nakubwiye uburyo nagezemo ntabwo ko ari no kumukubita bari bafite imihoro batemaga numva bakavuga ngo izi ni inyenzi ntabwo zijya zipfa ibyo nabyo byambereye igikomere gikomeye gusa ibi mvuga kubona mbasha gutinyuka njyewe mbona hari icyo byagiye binyomoraho kujya no muri sosiyete umuntu akiyintegramo nkagenda n'amahirwe yo kubona akazi byagiye bimfasha kugira ngo mbashe gutinyuka kuko akenshi iyo uhuye n'igikomere
ugakubitana n'ibindi by'ubuzima bubi ushobora gusara ariko ndashima Imana yandengeje aho hantu ariko ubwo ndi mu giti hari ikintu naje guhigariye na mpamvu hari ndimo no kubivuga nabwiye Imana ngo nuramuko undokoye ukandengera nzagukorera mu gukorera Imana rero birakwiye ko duhigura n'imihigo kwavuga ibyakubayeho kubera ko nyine uru ni urupfu umuntu yaciyemo birakwiye ko turuvuga kuko hari abantu batabasha kubivuga ntago barakomera hari n'abandi bayagoreka amateka cyane ntibavuga ibyabaye cyane cyane ariko birakwiye ko tubivuga kugira ngo abantu bamenye ko ibyo bintu byabayeho kuko niba byaratubayeho birakwiye abo byabayeho kugira ngo batinyuke babivuge ariko mu kubivuga nuko natwe ari imbaraga n'imbaraga twambaye uri iyo umaze gukizwa hari ibintu byinshi bihinduka muri wowe wongera kuba icyaremwe gishya ukabona ko nubwo ibintu byabaye nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima ukagerageza kwiyubaka yego biba bikomeye ariko buriya ubonye umuntu ukubwira ngo ihangane komera buriya nabwo abakugiriye neza nakubazaga nti hanyuma icyo gihuru urimo waje kukivamo gute bakimazemo igihe kingana gite icyo gihuru nakivuyemo imvura yari imaze kugwa ari nyinshi ifirimbi ariko imaze kuvuga mu ishyamba iyo ifirimbi yavugaga baravuga ngo turavumbuye bahise bajya ahandi ubwo noneho bakigenda nibwo navuye muri icyo gihuru kuko nari nasanzemo inzoka y'impiri nk'uko nababwiye inzoka nayo ntabwo yari yoroshye itangira kugikubita umutwe ukuntu ariko kuko nari menyera inzoka zo mu Bugesera nagerageje gukururuka mbona ndayisimbutse mbona ntacyo mbaye ubwo hari ku mugoroba imvura ari nyinshi cyane dukomeza kunyagirirwa aho mu ishyamba sinjye ngenyine waragenda gukubitana n'umuntu ugakubitana n'umwana ugakubitana n'umusaza mbese muri iryo shyamba ryigako hari hateye ubwoba cyane inzara rero yaje kundya icyo naryaga n'iki naryaga ndya ibyatsi ntangira kujya ndya amababi y'ibiti nkajyanywa n'amazi kiziba nibyo byari ibiryo byanjye se matete nagiye ntinya kukubaza nkeka ko sinzi urihangana nk'abo bantu bambwiye ko baje bakagusambanya unatwite uko baje bose bakoze icyo gikorwa cyangwa baragikoze bombi yari abasirikare babiri bose baragusambanya ubwo rero uburyo naje kuva muri iryo shyamba nabwo ntabwo byari byoroshye naje kubona n'ubundi urupfu narabaye umupfu n'ubundi kuko icyo gihe wabonaga kuko jenoside yabaye mfite ibiro za 65 aho numvaga umuyaga umpuha ngeze muri za 30 kuko naje kwipima nyuma yaho gato nsanga mfite 33 naravuze nti reka mbishyire n'ubundi ni urupfu nagiye aho nakoraga ngeze ku biro nsanga bwo hari nko mu 9 nsanga imodoka nakoreshaga irahari nambaye ubusa mbese nambaye ku bintu ukuntu biteye ubwoba cyane imyenda yaranyize ngeho n'amaraso mbese inyo nakubwiye ko zari zaratangiye kuva ahantu hose hari ibikomere diretera kimbona yaranyitegeje ararira arambwiye ati ubwo babaje gushungera babicanye bamwe twakoranaga bari bazi ko napfuye arambwiye ati tujya mu modoka nkujyane yaranjyanye kuko aho yari atuye paraporo y'aho twari dutuye byari mu 600 tukigerera aho yari atuye hari abagore bari bataricwa mbese abagore bavugaga bati abagore bo tuzabica nyuma keretse iyo habaga ari ikintu kidasanzwe ariko wumvaga ko bafite gahunda yo kubica nyuma noneho rero ubwo baranjyana kugira ngo babone aho kunshyira nabyo byaragoye diretera yaravuze ati rero reka ngushakire mu nshuti zawe zabaga ahangaha ujye aha mbese aho yari atuye harabaga inshuti zanjye kuko nabanje kuhakora mbere bataranyimura ngo njye aho nari nakoraga hanyuma umugore wa nyuma wa inshuti yanjye bampaye yaravuze tereka abagabo muramunaniye kumuhisha ni umugore ari ufite abana babiri none muramunzaniye nanjye barimo kumpiga muragira ngo anyicishe bamaze kumenya ko umugore w'akana kari aho ngaho rero nabyo ntabwo byari byoroshye barambaza bati umugabo arihe n'umwana ndavuga ntibasigaye mu ishyamba kandi bari barabishe inkongoro zirimo kubarira ku gasozi ubwo byabaye ngombwa kuko aho muri iyo proje hari amazu abantu bavuyemo bampaye inzu ngo njyemo ndibuka kuko nari nambaye nasaga n'uwambaye ubusa hari umugore wanzaniye ibitenge nka saa moya hari uwanzaniye n'akamatora bashyira muri icyo kizu banshyiriramo aho ndicara mbese rwari urupfu ni ugutekereza uvuga uti ni isaha y'imana iba itaragera ariko urupfu nararubonaga gusa nta bwenge nari nkigira ntabwo rwo gutekereza kumva ngo hari akantu kasigaye mu mutwe nta kari gahari kuko hari umugore wanzaniye ibiryo nka hafi saa yine anzanira uturyo na kacyayi mu kubinzanira kurya ntabwo
kuko nari ngeze aho ntabasha kuvuga amenyo yari yarafatanye gutya ntabasha byose byarafatanye noneho abinzaniye ampaye ku kiko atangiye kungaburira ku kiko biranga agize amenyo abona biranze asubira mu rugo wazana icyuma arafatanura akoresha ingufu kugira ngo nyine hatandukane abona hacisha ibiryo arebye asanga haranuka akoruzamo intoki avana minyo ni ibintu by'ibibumbe by'amaraso asubira mu rugo we ndibuka azana rukoro azana n'agapamba n'utuzi dushyushye araza akajya abona akabona hano harimo guhunguka inyo ahantu hose nari mfite igisebe hose no mu mbiri hano hepfo hose inyo zarahungukaga abasha kunyuhagira arangije ampa ibiryo ampa nk'utuyiko dutatu numva ndahaze mpana kacyayiho gake arambwa atereka ngende batamfata kuko iyo bagufataga nabyo byabaga ari ikibazo bagutegeka kwicura umuntu wagiye muri uriya minsi nkajya kubona nkabona direkitera akambwa ati noneho ijya wihangana uze ujye gukora imishahara y'abakozi twarajyanaga twagera ku biro ariko ubwo naranukaga cyane akambwira ati kuki nuka cyane byaziri kugiraho mubwiza ukuri mubwira uko bimeze n'iki kuko nta muntu wari uzi iryo banga noneho yari umudokiteri veterineri umuganga w'amatungo akajya afata inshinge ateresha inka akantera peneserine kabiri ku munsi ntangira kugenda nkamuka nageraga rero kubiraho nakoraga nsanga kubera ko inzu za leta ntago babashije kuzirasa ho nasanze cyokora barahafunguye ibitabo byose barabutaye hasi n'amamashini nakoreshaga noneho rero ntangira kugenda nyareka ipera bose banshungereye gusa ikintu cyanteye agahinda nyara kubona nkabona bamwe twakoranaga bakajya babaza ntabamvugisha kuko nanjye ntago navugaga nkabona hari abantu baje bambaye imyenda y'umugabo wanjye baramwishe nkabona abagore baje bambaye imyenda yanjye twe twari abakire baje bambaye nkabona noneho bashoreye n'abana babo bakaza kwirirwaho muri iyo proje bambaye imyenda y'umwana wanjye baramwishe icyo nacyo cyari gikomeye cyane gusa bakanyiyenza bakavuga byinshi direkiteri akavuga atari ko icyo mushaka ni iki abamwishe ntabwo mwabishe ni iki kindi mushaka kuri uyu muntu hari icyo abatwaye cyangwa zari yo kubakorera imishahara ngo direkiteri wanyu we ntabwo yari ari mu bwoko buhigwa ntabwo bamuhigaga ariko nawe byaramubabaje cyane byaberaga aho ngaho nyine ubwo ngerageza gukora imishahara y'abakozi ndi hafi kuyirangiza ubwo narayikoraga kugira ngo amafaranga amwe nyajyane kuri banki ibindi hari nabo nahembaga abo bitabaka abo okazioneri bahembwa buri kwezi bahemberwa ku makese nibo nahemberagaho ibindi byajyaga muri banki tumaze gukora amasheke kugira ngo tujyane ku mabanki papirere n'inkotanyi zafashe aho ngaho ibombe biza ari byinshi abantu twese dutangira guhunga hari abantu benshi cyane abari muri iryo shyamba bahubukamo mbese noneho buri wese abona ko turimo guhi ikibombe kimureba abarahigwaga bose twese turagenda nabo bose turaza rwari urugendo rurerure buriya imana itakurengeye nta muntu wakurengera kandi buriya hari igishobora kuvuga ngo nge ndi umukire kikibaye cyandengera natwe twarabakira amafaranga arahari niba utunze bwose bwari budahari ariko nta kizere kiturengera nibyo njya mbwira abantu ngo nibareke dukizwe kuko imana yonyine niyo yakurengera kuko mu minsi igoye abo nitaga inshuti zanjye banyihakanye ndeba ariko ntago nabarenganya maze kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza nasanze ko ibintu byose bishoboka babarira umuntu kuko umuntu aguha icyo afite atagifite ntacyo yaguha kuko birashoboka ko nabo umuntu wagupfira ni Yesu wenyine nasanze wenyine wagupfira n'uwo mubana n'umwana wabyaye nta wagupfira niwe Yesu ufite impuhwe ariko nasanze ngomba kubababarira cyari igihe cyanjye nawe mu gihe cyawe rero ujya wihangana none ibintu byakugezeho uvuga uti byangize urekane kuvuye umuntu ni ndwana urugamba kigabo Imana izacisha aho ishaka indinde nifite urufunguzo rwa nyuma ku buzima bwanjye twaje guhunga ntago byari byoroshye mu guhunga naje guhungira iwacu byari bitarakara ni ukuvuga ngo nagenze urugendo rurerure guca za Rwabusoro iwacu ni mu karere ka Kamonyi mu kuza kugira ntumbaze ngo nagezeyo nte naho nasanze ntago byari byoroshye naho ariko ibintu byo gutemana byari bitaratangira cyane bitarakara ariko ndavuga nti kubera ko njye nize ku Kibuye gusa iwacu bambonye nje mbese babonye ndi umusazi nyuma y'iminsi itatu niho natangiye kubabwira uko ibintu bimeze ndavuga nti naho bitangiye cyane ndavuga nti kubera ko nize ku Kibuye reka nigire ku Kibuye buriya niho heza uriyo wabaga weriganye n'umuntu mwabaga inshuti cyane mugasangira kabisi n'agahiye ubona nta kibazo gihari ubwo rero byaratangiye mbasha guhungana n'umuryango wanjye bamwe ndibuka najyanye na mama na gasaza kanjye abandi twaratandukanye bamwe hari abaguye aho hari n'abandi bagiye muri Kongo bagwayo nuko byagenze ariko tugeze ku Kibuye nabwo sinakubwira ngo ni inzira ndende ngezeyo ngira amahirwe
kuko niho nanize ndavuga nti reka tube turaho mu nkambi tuyirimo naje kubonana n'umuntu twiganye ndamubwiraho make anshakira akazi ko kubamo kubera ko nononekaye umubiri wanjye icyo gihe waratonekaraga n'ubura cyatonekara nanze gukira mbese byaranze yampayeho kuba ndibuka mpa n'ibihumbi ndibuka 20 icyo gihe mama yaratarakura ndayamuha ni wajyaga ajya gucuruza na musaza wanjye muto ubwo yarafite musaza wanjye yarafite imyaka 7 ngicyo nasigaraga nkura mu rugo ko ari ukubatekera cyangwa basanga byananiye bakabyikorera ntago twahatinze muri iyo nkambi kuko naho hari hakomeje cyane ubwicanyi nabwo burimo ariko hari na zone turquoise y'abafaransa kwijyamo naho kuhagera ntago hari horoshye naho rwari urundi rugamba tujye kumva twumva ama microphone hirya no hino ngo inkotanyi zafashe igihugu ngo ushaka gutahanata ariko bagashyiraho akantu ngo umuntu uziko yishe ngubwo nayo biramureba yabicanyi bari barimo benshi cyane noneho ubwo mu bantu batashye mbere ni njye waje mu bambere kuko hari mu kwezi kwa 7 mu matariki hari nk'atanu niba atari 15 muri uyu mugi nabaye mu bambere bawugezemo ndaza rero nanjye amazu yarahari yo kubohoza njyamo icyo gihe ama ministeri yatugengaga yaratugaburiraga twaragendaga bakaduha pate jaune ibishyimbo n'amavuta yabaga ari umukozi wa leta mbese ariko ubuzima bwari bushaririye kubaho nta myenda kubaho ugendesha amaguru wari umufunksiyoneri ibyo nabyo ntago byari byoroshye ariko hari igihe hakubitanaga n'umuntu muziranye ati we ati mbese warasigaye abandi bari hose kwambwira uti ntabariho ukagira hakareba hari igihe ugize amahirwe ukabona umuntu ukuzanira utuntu tutangira kugenda rero dutahukana noneho abantu bo mu Bugesera bamwe kuko yamenyaga ngo umuntu no mu Bugesera twetaga twese twishyira noneho tuza kugira n'amahirwe tubona n'abasirikare hakaba hari nabo twakoranaga babashe kujya mu nkotanyi baza kumenya aho ndi batangira kunzanira ibintu ubuzima butangira kugenda buza ntangira no gukora imishahara y'abakozi ikintu cyatangaje rero maze gukora imishahara y'abakozi byabaye ngombwa ko ubwo bampaye imodoka leta yampaye imodoka kugira ngo njye kujya mu Bugesera aho nakoraga ntanga itangazo kugira ngo abantu bakiriho baze guhembwa bakimbona abantu benshi baravuze baturiya muntu ntago tuzi ko yaduharagira ngo tujyane Kigali batwice abenshi baratinye uriya icyaha ni kibi gusa umuntu nakora icyaha ajye yakira ingaruka yacyo kuko ntago nzayikwikorera ntago uzica ngo ibyo wakoze bingeho niwe nyirabyo byakire ni ukuvuga ngo ikintu cyanshimishije ni uko nakoze imishahara kandi nabo bicanye barimo nta muntu unigeze ndobanura nakoze imishahara nk'uko nagombye kwikora ubwo rero ndashima Imana nubwo byagenze gutyo n'ubuzima burebure nabonye ko Imana yankomeje kuko nyuma yaho naje gukizwa numva ndakijijwe numva ko nyuma y'ibi byose naciyemo hari ubundi buzima kandi nzagera bwiza Imana yongera kumpa abana mu bindi bintu bikomeye cyane nabyo ni struggle ndende hari igihe nabyo tuzabiganiraho ku kindi gice cya kabiri wenda niba ngombwa bizaba ngombwa ariko ndashimira Imana ko nda amahoro ndashimira Imana ko nubwo igikomere ntago cyahita gikira ako kanya ariko nibura iyo uganire n'abantu kugenda mbivuga nge byangira umumaro cyane kandi kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza byo byaranyomuye kuruta ibindi byose iyo ngiye mu rusengero nkabona ndisanze nkajya n'amavuga butamwe atandukanye kugira ngo nsane imitima y'abantu bubananiwe kwiyakira nabyo barahumurizwa bakabona ko hari abantu baciye mu rupfu bakongera bakabaho ubwo nyuma y'ubu buzima hari ubundi birakwiye ko twiyubaka n'abandi bakiyubaka tukubaka igihugu cyacu twese dushyize hamwe kugira ngo jenoside itazongera kugaruka ukundi kandi tukabwira ngo n'abantu hari abantu babuze abahumuriza cyangwa akagira igikomere kubera ko yabuze umuntu akiganirizaho kikagenda kikarushaho kugenda gikura prisi ugenda ubivuga ugenda uhambuka urabona ko nkomeye hari utabasha kuvuga ibingibi ariko ndakomeye nkabasha gukomeza n'abandi ndetse wenda bandushije igikomere nkabwa nti mwihangane Imana irahari kandi dufite n'igihugu cyiza ni umubyeyi wacu Imana ibagirire neza yego urakoze cyane kandi ukomeze kwihangana nawe Imana ikugire neza nani ngiye kukubaza warubivuze mu kandi kanya ngo hari abantu batabasha kubivuga we inkomezi yabaye iyihe kugira ngo wumve ko ubohotse utangire kubiganiriza abantu nka mu kandi kanya wambwiye uti bino byose najyaga mbivuga kuri akuntu abasirikare bakuviyo yari babiri inkomezi yabaye iyihe kugira ngo wumve ko kubiganiriza abantu nta kibazo inkomezi kubera ko nagiye ni integram muri sosiyete nyinshi ugasanga mbanye n'abantu beza abakristo nange nza gukizwa gukizwa kwanjye nibyo byambere inkomezi kuruta ibintu byose noneho kugenda ngira amahirwe yo kubona n'akazi uri ufite ikintu ugiyeho ntabwo ubwigunge ubugira
urajenda ukajya muri ako kazi ukaza wenda niyo waza kubugira ukabugira iwa mu rugo ariko ufite abantu ahantu wiriwe buri ikintu kitwa akazi burya gituma nabyo biba kimwe mu cyomora ibikomere nicyo cyangiriye umumaro uti nicyo cyangiriye umumaro kugeza izi saha none munota hari abantu batajya bagerageza gupfobya genocide cyangwa gukoresha n'izindi mvugo zitandukanye zigoreka amateka harimo abanjya numva bavuga ngo habaye genocide byiri nibindi. Niyo mpamvu tuba dufashe uyu mwanya wo kugira ngo twumve ubuhamya dusobanure n'abadukurikiye ariko hagati aho ngaho ibyo twavuze byose umuntu ugitekereza ibyo bitekerezo twakita bipfuye byo kugira ngo agoreke amateka aka kanya turi kumwe n'iki bamubwira wanamusaba iki uwo muntu ndumva agifite ubujiji kandi agihumye kuko umuntu upfobya genocide kandi aba yakoreweho bahari kandi byaragiye bigaragara ahantu hose uwo muntu nuwo kwegera akaganirizwa kuko iyo murebye mbona afite ikintu abuze mu mutwe upfobya ibintu byakozwe ku mugaragaro akavuga ngo ntibyabayeho ngiye uwo muntu rero jyewe nkanjye ubasha gusenga nuwo gusengerwa kuko nta kindi wamukorera ntiwamwumvisha ibintu ngo abyumve kuko atabishyikira kandi uwo muntu rero aba agifite ikisimbiza aba agifite satani muri we uwo muntu namugira inama yo kwegera abandi akajya aganira nabo akajya noneho no mu rusengero buriya wagiye mu rusengero hari igihe Imana ihagufatira bakwigisha ugasanga koko bya bindi wajyaga wanga uhakana ngo ntibyabayeho ariko ukumva umwuka w'Imana akaba yagusanga akakwemeza ati nyamara ibintu byabayeho ikiza ni ukwihana ndagira ngo mbagire inama abipfobya ahubwo bihane kuko hari igihe nabo bazatungurwa hari igihe bahura n'akaga kandi akaga kakabaho kabi kuruta abandi kwihana ni byiza bagasaba n'imbabazi abantu bagiriye nabi kuko hari ugeze kumbaza ati se abo bantu bakwiciye bagusabye imbabazi nta wugeze azinsaba ariko jye narazibahaye ahantu abasha kubwiriza ubutumwa hambere ni ahantu genocide yabaye ndi mbabwira ko nabahobotseho kuko jyewe nta nubwo ndeka nkihorere narabwe nti jyewe narabahobotseho muri abavandimwe banjye niyo hari umuntu ufite ubukwe nkaba bafite amatelefone yanjye arambwira ati mfite ubukwe bw'umwana iyo mfite intwerano ndayimuha agakiza nicyo kavuga mubabarirane kuko uyu munsi n'uwanjye ejo si uwanjye ushobora kuva mu mubiri niki nakibukirwaho niba ari iryo juru turimo kuvuga tugomba kurijyamo hari inzira ifunganye tugomba kujyamo tukitandukanya n'iyo sekibi tukongera tukagira umutima mwiza ugira imbabazi umutima Imana ireba ikawishimira uretse kuba iyo ntwererano ujye ugerageza kubagendera cyangwa bakugenderere basure mu ngo zabo bagusure mu rugo rwawe kubera ubuzima ndimo muri iyi minsi ntabwo byemera ariko hari nk'iyo najyaga mu Bugesera wenda ndi burare ku rusengero nahabwirije muri okaritse nkabasura nkagenda nkambabwira mbabwiriza n'ubutumwa ariko ntamara iminsi nkamara nk'umunsi umwe kuko iyo najyagayo negeraho genocide yabaye ndi nanjye hari igihe nahungabanaga nkibuka ibintu byose ariko kubera situation ndimo uyu munsi ntabwo inyemerera kuko abantu bansura ngo baze wenda bahabe kuko hari igihe bashobora kuza ari babiri batatu kandi n'abana tubyigana aho ngaho ugasanga bitari bwemere kandi utari bubwire umuntu ngo genda ariko babyifuza Imana rwose izaguhe aho kwakira abantu ujya wakira abantu benshi kugira ngo ujye ubaganiriza ni byiza cyane nanjye nzagusura mu rugo ntabwo ndyama ahantu hanini cyane wowe se wowe ntacyo nagucumbikishiriza wowe ntacyo ntwaye haba hari inshuti aho ngaho buryo utuye ahantu hamaze iminsi burya yari umushyitsi umwe hari igishobora kubwira abagenzi bati nimuncumbikire wari wabimbwiye ngo wenda tuzajyana ikindi kiganiro tunakijyane turi mu rugo turebe uko bimeze hari abantu badukurikiye hari abantu dukurikiye mufite amazu arenga 5-6 kandi umuntu mu nzu imwe gusa rero mujye muduha ku izo nzu zanyu nanjye ntunge inzu muri Kigali n'abandi batunge amazu kwiharira ntabwo ari byiza hanyuma rero reka ngushimire kandi nkubwire komeze kwihangana mwibihe turimo birumvikana watakarijemo umugabo abana ndetse n'abandi ku ruhande rw'umuryango wawe kuri famiye yawe reka ngerageze kukubwira ngo wihangane ni byiza cyane iyo nganiriye n'umukristo numva nishimye kuko ntabwo bingora kukubwira ngo ihangane mba numva ko ndi kukubwira ibintu usanzwe ukora n'abadukurikiye mutari mwakomera ndababwira ngo mwihangane kandi mujye musenga mwikomeze kuri nyagasani niwe wenyine womora ibikomere cy'umuntu cyose yagwa rwose utegereye nyagasani ntabwo wabasha gukira igikomere murakoze cyane kandi mukomeze kwihangana
natwe dusoza dusenga musoza musenga yego nta kibazo rwose nange ndo mu Kristo rega nago nabyanga nanone mana turagushimye uri mwiza nta uhanya nawe uri imana yomora inguma zananiranye aka kanya rero twavuze byinshi tuvuga ibyatubayeho nabandi batabashe kubishyikira nyemera wongere uwo muri inguma waguhungiye hose umwakire kandi turimo gusengera n'abandi batarakumenya kugira ngo bakumenye kuko niyo buhungiro bukomeye cyane ndagushimye rero ko watubereye ibyiringiro muri iyi minsi igoye ndagushimye ko tutazakuvaho kandi ndagushimye ko ejo hacu hazaza ni heza cyane kuko hari icyo watuvuzeho urakoze data twese rero komeza kutugira neza kandi ukomeze kuduha n'ibyiringiro n'umutekano mu mutima usesuye cyubahiro kibi cyane n'iteka ryose amen amena murakoze cyane ndabashimiye baradukurikiye ikiganiro twagiranye na numu mama yitwa mama Tetere nge n'ibyo nkunzeho yego nta kibazo muraza ku uraduha nimero yawe kugira ngo abadukurikiye bagukeneye baye bakubona nta kibazo uretse ko ndanayishyira ku kiganiro barajya bayibona nta kibazo ariko mwayivuga nta kibazo 0789 88 5290 0789 5290 nihanganishije bikomeye abadukurikiye bagezweho ingaruka na jenoside ya mu buryo bw'umubiri ya mu buryo hari n'abantu basenyuwe amazu batakigira ahantu baba kandi barabe bafite amazu batunze batunganiwe hari nk'abantu barwaye indwara zanze gukira abo ngabo rwose imana nayo iborohereze bakire burundu mu izina rya Yesu mbivuze nanjye nizeye abo bose ndabihanganishije n'ababuze umuryango ababuze abagabo ababuze abana bose ndabihanganishije kandi bakomeze kwihangana nshoje mbabwira ngo bajye basenganya gasana zabafasha murakoze cyane baradukurikiye